Muraho neza. Muri video ngufi ngiye kukwereka uburyo ki telefone yawe washyiramo setting ku buryo igihe ushaka cyangwa se isaha runaka izajya igera telefone yawe ikifunga, cyangwa se igihe runaka ushaka telefone yawe izajya yifungurira. Ibi ngibi bizajya bikurinda kurwara umutwe, hahandi usanga abantu benshi bari bakoresha telefone bikarangira asinziriye ari kuyikoresha, aho usanga bikuviramo umutwe ku manywa cyangwa se bikakuviramo kwirirwa ufite umunaniro cyane, kwirirwa ufite ibitotsi ndetse n'ibindi byinshi cyane, aho usanga n'amaso yarangiritse. Aha ngaha rero ngiye kukwereka uburyo ki ushobora kuba washyiramo setting muri telefone yawe kugira ngo izajye yifunga igihe ubishakiye. Injira muri setting ya telefone yawe, numara kwinjira muri setting uzamuke hejuru, uzamure umanuke hasi gato cyane, urahita ubona ahantu handitse system. Ahangaha numara gukanda kuri system uhita ubona ahantu handitse scheduled power on and off, niho uri buze guhita ukanda. Ahangaha wakande ahabona, numara kuhakanda aha handitse power on ni igihe izajya yifungurira, izajya yifunguriza isaha. Tuvuge niba ushaka gushyiraho saa uko izajya yifungura saa 11:30 cyangwa se saa 11, saa 11 urashyira muri saa 11 za mu gitondo AM, wemeze. Niba izajya byisubiramo buri munsi rwose urahavivura kuri repeat, wemeze. Nurangiza ujya aha ngaha ha kabiri kuri power off, aha ni igihe izajya yifungira. None aha ngaha igomba kwifunga saa, wenda dushyiremo saa 6. Hano hari nk'igihe uba waguze ufite nka data, bikaba ngombwa yuko izajya yifunga kugira ngo zitazajya ihita ifata n'iz'undi munsi. Wenda dushyireho saa 7 za mu gitondo, ikazajya ihita yifunga. Naho ni everyday, buri munsi, nawe ukavivura aha ngaha, ukemeza hano kuri repeat, ukemezaho. Hanyuma abandi bakunda kurestartinga telefoni, aha gatatu nicyo bibereyeho. Ushobora kuvuga uti buri wa gatanu cyangwa se buri munsi telefone yanjye izajya yirestartinga mu ma saa 11, saa 11 z'umugoroba, saa 11 z'umugoroba telefone ikajya yirestartinga cyangwa se ikifunga ikongera ikifungura. Ibi nabyo bifasha telefone kugira ngo nibuze sisiteme zimwe na zimwe zari zimaze gusinzira zongere zibe active, zikanguke. Uku nguku rero niko telefone yawe igomba kuzajya ihora imeze ku babishaka, kuri ba bandi basinzira, kugira ngo wirinde ingaruka nyinshi zirimo indwara z'umutwe ndetse n'izindi, ndetse wirinde no kuba telefone yawe yakangirika, kuko kuyikoresha umwanya munini cyane byangiza batiri ndetse na sisiteme yayo. Murakoze cyane, mwibuke gukora subscribe kugira ngo tuzajye duhora tubana mu biganiro byacu nk'ibi ngibi. Sharinga iyi video ku bantu bawe kandi uyihe like niba wayikunze, niba ubona hari ikintu igufashije. Ciao ciao, turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.